muraho neza mwongeye kwirirwa amahoro. Rero nkuko bisanzwe mbagezaho ibintu bigiye bitandukanye, uyu munsi rero ndashaka kubagezaho uko wakuzuza Green Card DV 2026. I DIVA rero 2026 ukuntu iteye ni bisanzwe. Impamvu nahisemo kugufasha nuko hari abantu benshi bagiye bambaza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye mu kuzuza Green Card, kandi ni ibintu byoroshye wanakora uri mu rugo. Na pininze link, iyo link iri munsi urayikandaho. Numara kuyikandaho, reka mbanze mbasuhuza ariko abantu batuye mu majyepfo, abatuye mu burengerazuba, mu burasirazuba, amajyaruguru, mu mujyi wa Kigali, ndetse no mu ntara ya gatandatu ya diaspora, ndabashuhuje. Twikomereze turebe. Iyo ufunguye iyo link naguhaye, already uhitubona screen yawe nyine bino bintu bitatu. Ibi bintu bitatu iyi ni bakubwira ko ari DS, ko ari DV 2026. Ntubitindaho. Hano barakubwira ngo photo example. Nyine hano ni ukukubwira ibigendanye ni photo, urugero nyine rw'ifoto wakora kugira ngo utangire kwa applying. Bakakubwira details z'ifoto uko biba bimeze. Byo narabisobanuye, niba ushaka kubyumva urajya muri video nakoze hasi. Nono hari hano ni ukuvuga ngo beginner, abantu bashashe nyine bagiye kwinjira muri Norik. Iyo ugiye kwinjira muri Norik uri mushya, ukanda hano icyatsi ku batangizi ukinjiramo. Twese niko twinjira. Kayifungura. Katurebe. Irafungutse. Iyo imaze gufunguka rero bahita baguha zino character. Izi character baguha uzuzuzamo neza witonze. Ukareba neza ko ibyo ugiye kuzuzamo ari byo. Witonze. Kuzuzamo witonze neza. Amara kuzuzamo witonze ugakanda submit. Yarizo bihita bifunguka. Already ngiye byamaze gufunguka. Sinzi niba muri momora yibona neza, ariko ndizera ko muri kubibona. Iyo bifungutse rero, mbere na mbere nk'uko izindi fomu zo kuzuza ibindi bintu bisanzwe uzuzamo amazina. Hano iyo bavuze amazina, babavuza amazina yawe yose. Hari abantu bafite amazina yabo yose, hari n'abantu bafite amazina izina rimwe, hari n'abantu bafite amazina atatu. Iyo ufite amazina atatu rero, ibyo izina bita family name ni izina ryawe wiswe n'ababyeyi. Urugero nitwa Kubwimana Jean Claude. Kubwimana niryo zina niswe n'ababyeyi. Nago ndi bwadike mo Jean Claude, nimbaza Jean Claude hano ndaba natangiye kuvanga isosi. Ni ukuvuga ngo ni Kubwimana ngomba kubanza nkakurikizaho Jean Claude, middle name yo ntayo ngira. Abantu bavutse muri mezi ya 95 ndakeka zino middle name nago zari zitaraza. Na muntu ufite middle name wo muri 95, aba nabo muri 2000 nibo baba bazifite. Ubwo rero ushobora nanone bibutse na ba bantu bafite izina rimwe. Urugero hari abantu benshi bafite ama ID ariko akaba afiteho izina rimwe, ahandi akaba hari XXX. Utu XXX rero baba barashyizeho. Nawe ntago uri bwandike hano niba nitwa Kubwimana Jean Claude, nkahita nandika ngo Kubwimana Jean Claude XX, cyangwa nkandika hano ngo Kubwimana XX. Oya, izo XX bivuze ko nta zina rya kabiri ugira, nicyo biba bishatse kuvuga. Niba ntaryo ugira uratikinga hano munsi ko nta rindi zina rya kabiri ugira. Hano ni igitsina, ugahitamo igitsina twihuse. Ndimo ndihuta kugira ngo nshunguze uburyo umwete mwuzuze vuba bigishyushye. Niba ndi umugabo nkanze ko ndi umugabo nkakomeza.
ahangaha ukibuka kuzuzamo ukwezi ariko mubari munsi y'ukwezi utarageza mu 10 ukibuka kuzuza ukoresheje 0 imbere niba munsi y'icumi urashyiraho 0 niba uri mu 10 ubwo ni bavutse mu kwa 10 ubwo ngo nta mpamvu yo gushyiraho 0 imbere oya kuko imibare ibiri iruzuye hano niba waravutse ku munsi uri munsi y'icumi ubwo niba waravutse ku munsi uri munsi y'icumi uko hano n'ukwezi hano ni itariki itariki yawe niba iri munsi y'icumi ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo urashyiramo 0 imbere niba waravutse hejuru y'icumi cyangwa 10 ntubishyiremo kuko nimba ari ibiri baba bakeneye ubwo hano nge navutse muri 95 ugahita ushyiramo igihe wavukiye niba ari muri 2 ni 2 niba ari 95 ni 95 aha ngaha ni umujyi wavukiye umujyi wavukiyemo ubwo ni province district country state yo nayo tugira ukabyuzuzamo nawo hano neza iyo utabyibuka utibuka umujyi wavukiyemo aho wavukiye barabikwemerera hano aho kwanga uje kubeshya ushyiramo ibintu ucapacapanya utazi ibintu uri gushyiramo kanda ko utibuka aho wavukiye wikomereze ake hano no kuvuga ngo igihugu shyiramo igihugu wavukiye mu Rwanda witonze na bintu byo bikwihutisha niba wumva udashaka kwitonda irindira uzongere buzuze ikindi gihe witonze wumva uri fresh mu mutwe igihe kiracyahari ni ukwezi kose ariko biba byaba byiza wujuje mbere mu ba mbere ihene ifatwa igihe beba ubwo ngubwo no kuvuga ngo uraza ukamanuka ugashaka u Rwanda neza witonze nguru hano twarubonye ukarushyiramo ntaga nta kavuyo ugenda gake gake ahangaha barakubwira ngo ese igihugu wavukiyemo ni nacyo igihugu wavukiyemo cyemeye gukina green card niba kitemeye gukina green card banza urebe neza ibihugu byemerewe gukina green card hano hari ibihugu bitemerewe gukina green card bahita baguha link yo kujya kureba ibyo bihugu bitemerewe gukina green card ukareba ko iki gihugu cyawe nticyemerewe gukina green card already u Rwanda rwemerewe gukina green card birazwe u Burundi bwemerewe gukina green card abantu bose bumva ururimi mvuga abarundi abagande n'abanyarwanda mwemerewe gukina green card ibihugu byanyu biremererwa gukina green card none bakakubwira ngo niba igihugu cyakitemerewe gukina green card byemezemo hari ubundi buryo ubwo bundi buryo nabwo narabuvuze ni igihe ushobora kuba wenda nk'urugero uri mu Nigeria ariko warashatse umunyarwanda already wemerewe gukina green card ariko wivuga yuko igihugu cyawe cyemerewe gukina green card kuko si nyine nubwo uwo mugore wawe yabye wemerewe nubwo wemerewe gukina green card kubera uwo mugore wawe ariko wivuga yuko igihugu cyawe cyemerewe gukina green card kuko ari cyo wavukiyemo emeza yuko igihugu cyawe niba uri mu Nigeria shyiraho no nubwo wemeye gukina green card umugore wawe mwashakanye cyangwa umugabo mwashakanye ari umunyarwanda ariko wibeshye igihugu uvuga ko aho wavukiye nyine kuri umu Nigeria kuko mu byangombwa uzajyana bizabigaragaza mu gihe rero wavuze yuko utari we ubuhiye ubwo rero niba ari igihugu Rwanda klika kuri yes nuklika kuri no barahita bakubaza icyo gihugu icyo ari cyo ugihitemo niba uri umu Nigeria uvuga kuri umu Nigeria it's okay kugyangombwa uzajyana izaye bigaragaza ko utari umunyarwanda niba uri umunyarwanda igihugu cyawe kiremewe kanda ko cyemewe ubundi wikomereze saba yuko ibintu mugomba kuzuza hano mubyuzuze mwishyize umutima ku buryo n'umuntu ushobora kubyuka akahita kubaza ngo wujujemo iki ugahita ubisobanura ako kanya bitagiye kugorana wuzuze ibintu wasubiza umuntu kibyuka ko muri visa kujya gushaka visa nta kindi bazakubaza bazaba bafite ino format wujuje niyo bazagenderaho bakubaza nutangira rero kubisopasopanya wamaze gushya mwitonde hano ni ifoto umaking sure ko ufite ifoto imeze fresh niba udafite ifoto imeze neza hari abantu bari kujya kwifotoza nkabona nyuhereje igifoto ngo ndebera nkasanga icyo gifoto kiwe na mafuti
umva ibintu byoroshye cyane ushobora kuyifotoza ifoto ariko ugasanga background yawe iriho dash dash inyuma utuntu tw'amarange harimo ibintu by'amabara ibyo iyo foto yawe umenye ko imiri burenga irembo hari urayishyiramo igende ariko ntago iyo foto iba yemewe wambaye ibibara byinshi amaherena vanamo linete vanamo chenete vanamo makeup no amatwi agaragare umva kandi ukundi ibintu bimeze niba ufite munyigi zo gucheking ifoto yawe hari soft cyangwa application iri muri Play Store yitwa 7ID cyangwa 7i nujyamo muri Play Store yawe ukandikamo 7i bareta bayiguha ucheking ifoto yawe neza yoyo iguha amakuru yuzuye kuko hano ho iri kuri mezire ifite n'uburemere busabwa na green card iragenda niyo byaba ari byatsi wakase neza ukabishyira kuri mezire biragenda rero mu making sure amafoto ifoto nicyo kintu cyangombwa ugomba kwitondera kuko nicyo kintu kiri mu buhanga bwishi hano ibindi nukuzuza nta buhanga bwishi burimo muntu wanje ifoto niba guca 2000 bitange ari ku making sure ko baguhaye ibintu bizima u downloading yo application yitwa 7ID cyangwa 7i uyishyire muri telefone yawe iyi application iraza kugufasha akantu kose irakareba yo ibari izuru bagize akagufotora guhagaze hejuru kaza umeze nk'inkinuze ibyo byose yo irabirebe kugura umutwe wabaye munini akakubwira iki cyabaye kinini ibyo byose irabire ariko hano yizanye ntago hano bakubwire ko ibyo byabaye binini bahita bayifata bako biri kuri mezere zisabwa mwitondere rero ikintu bita ifoto okay hano in careful ushobora kuri ba uri in careful you are safe it's okay wabyandikamo hano ariko uri in care ku wundi muntu ushobora kumwuzuzamo abeshi baba buzamo ababyeyi babo ushobora kuzamo umubyeyi wawe ushobora kuzamo brother wawe it's okay umuntu wese wumva uri in careful it's okay ahangaha rero ni address line abanyarwanda mumaze gusobanuka cyane cyane abanyakigali mwebweho ibi byo murabizi cyane address line ni main road address line 2 ni wa muhanda wo muri karitsi ibyapa biba biriho genda ucyegere wa ufite agapapuro ubyandike uze wuzuze mu hano neza witonze uyu ni muhanda uri main road uyu ni muhanda wo muri karitsi ubyandikemo niba ari mu karere ka Huye uhita ubyandikamo ko ari mu karere ka Huye tayari niba ari ikigali andikamo ko ari kigali muhanga gisagara nyamagabe uzuzamo neza witonze hano ni district country province state nayo tugira ubishyiremo nabyo neza zip code mu Rwanda nayo tugira niba nta zip code tugira tikinga hano ko na zip code ufite cyangwa andikemo 0 enye zere nye nazo zisobanuye ko nta zip code ufite dukoresha ibintu machine ibasha gusoma ni machine ihitamo nta muntu ugendagwa guhitiremo uko ngo muziranye hitamo igihugu cyawe witonze nta bunebwe ni ufite ubunebwe bisubike uzabugaruka gahunda irakomeje ntago birarangira niba wumva utari fresh mu mutwe kugenda witonze bisubike ukaza hano ukamanuka ukareba u Rwanda witonze ukamanuka neza witonze ukareba u Rwanda ukarugeraho ukarushyiramo do Rwanda nguru tukarwemeza iki ni igihugu cyawe hano naho igihugu utuyemo koka aka kanya wa prayinze uri mu kiye gihugu niba uri mu Rwanda bishyireho kuri mu Rwanda ntuze kuzana ibindi bintu ngurananiwe uhita ushyiraho ubonye oya manuka ureke ubunebwe umanuke urumva uze uhitemo igihugu u Rwanda witonze niba uri mu Rwanda uri mu Rwanda niba uri Uganda uri Uganda niba uri Kenya uri Kenya emezamo ko uri Kenya niba uri muri Amerika nabwo emezamo kuri muri Amerika hano ushyireho phone number yawe ibyiza wakwibuka gushyiraho code imbere yo kugira ngo ususe ndizera ko nta muntu utazi ko ari please 2 5 0 ugashyiraho ibindi ibyo nta muntu utabizi
Ubu niba uri muri Kenya koresha code ya Kenya. Aho uri hose koresha code ushyiremo nimero zawe neza witonze nta kavuyo. Nyaboneka kwano kuri email kuzuzama email nizere ko turi kugendana uri kugenda ubibona. Hano ho bagusaba kuzuza email yawe. Shyiramo email yawe udakoze copy. Dore nge impamvu ngewe nuko nari sanswe nyuzurisha ihitiza ariko noneho kuri confirming cyangwa confirm wiza ni ibintu byo kutandika yandike wiyikopia typinga email yawe urayizi mu mutwe tugendane hano ni education amashuri wiza ni ibintu byo kuvuga ngo niba warize primaire ni primaire niba warize secondaire ni secondaire niba warize secondaire hano barakubwiye secondaire no degree high school with a degree ubwo high school niba warize high school ukaba ufite degree it's okay tikinga kufite degree umaking sure kufite diplome shuti yanje utapply utakora ikosa ryo gutikinga hano udafite icyangombwa ibingibi muri interview nibyo bakubaza nta handi bajya bakubaza ibyo wagiye usubiza niba warashatse it's okay bivuge ko washatse niba uri divorce ni divorce hano nuko kubaza status yawe nyine niba warashatse niba utarashatse niba uri ingaragu niba uri divorce niba warashwanye waratandukanye n'uwo mwashakanye bivuge byose nyine hano noneho hano hakavuga ngo akantu abantu bakunda kutindaho no kuvuga ngo njyewe shobora kuba ndi mariye ariko umuntu turi mariye ntabwo afite ubwenegihugu bwo muri Amerika ibi ngibi byemeze niba umuntu mwashakanye adafite ubwenegihugu bwo muri Amerika byemeze niba umuntu mwashakanye afite ubwenegihugu bwo muri Amerika byemeze ukomeze niba atabufite bivuge ahangaha rero ushyiramo umubare w'abana ufite hano rero kugira ngo twihute iyo n'abana ufite ushyiramo zero iyo ufite abana wandikamo rimwe niba nyine ufite umwana umwe niba ari babiri urandikamo kabiri niba ari batatu urandikamo gatatu kubera ko njyewe ntigeze nuzuza fomu yanjye ntago nayujuje narindi kubereka uko buzuza iyo ukanze hano bujujemo umubare w'abana ku muryango ndabashishikariza ko umugabo agomba kuzuza fomu ye n'umugore kuzuza fomu ye akagenda buzuzaho mwese mu kuzuza fomu ebyiri bibaha amahirwe yo kuba mwagenda umwe ashobora kugendera ku mugore undi akagendera ku mugabo uko mushyiramo umubare w'abana mwabyaye niba ari batanu ubwo muruza fomu eshanu hiyongereho n'iya gatandatu y'umugabo niba uri umugore ururuza uri wowe uri umugore wujuje mu abana nimba ari batanu uruza fomu eshanu uze niyo umugabo niba uri umugabo ururiza fomu eshanu uze niyo umugore mwese mukore fomu ebyiri kugira ngo umwe nuburiri buryo uzafatire ibumoso ubwo ni ukuvuga ngo rero njye nahise nkanda nakanze kuri continue iyo ugikanda continue rero kubera yuko hari ibyo ntujuje ndi kubereka ko babyuzuza bahita bakuha zino hano hantu hatukura bakubwira ngo hano hantu hatukura wujuje naho utujuje hari ibyo wasimbutse byuzuze ukomeze ngere mpamvu babimbwiye nuko nyine hari ibyo ntujuje nandi mo ndabereka uko fomu ibimeze nuko wuzuze uhita ubyuzuzamo rero ibyo ngibyo byose baba bagiye baba bakureze ko bituzuye ukagaruka hano wamaze kubyuzuza neza byose ukongera ugakanda kuri continue ubundi wamara ukanda kuri continue ugakomeza iyo ukomeje rero uzuza ibyo ngibyo nandi kukubwira nyaboneka ushobora kuba udafite umwanya cyangwa ufite ubundi buryo wumva biremereye wumva ari ibintu byahatari ariko ni ibintu byoroshye ukavuga uti reka mpamagare Claude afashe ndi ready kugufasha wakwe washaka ko nkwaprayingira nkakwaprayingira washaka ko nanagufasha bisanzwe nkagufasha kugufasha bisanzwe byo ni ubuntu n'amafaranga nguca ukambaza ugakora screenshot ugahita umbaza kukanya ukambwira ati kano kantu nkuzuze gute nkahita ngusobanurira washaka ko nkuzuriza ukampamagara tukabivuganaho ntago uca amafaranga menshi n'amafaranga ya internet kugira ngo nanjye nkore nyine fite internet yihuta ibyo ngibyo birasanzwe nta kibazo hano ubu ufite iminota 30 kugira ngo wuzuze ino
format ino form kugira ngo numara kwizuza uhite ukanda bihite bigenda. It's okay. Bikabirarangiye ubundi bagahita baguha confirmation number ugakora screenshot ukayibika kuri email yawe kugira ngo utazayibura mu gihe cyo gucekinga result. Bikabita birangira ngayo nguko bonne chance. Wowe kanda kuri iyo link nashyizeho munsi urahita kujyana muri application ubundi ukora application witonze. Ndabakunda.